ibyiza nuku ngo mata n'umutimu kabisomera bijya bituma umunyarwanda ajagira imbaraga akagira nimba duko nkabona nanjye n'ijambo njambwira badiri inkubito bifuza ndi urugero batarutandira utagurandura insegamihigo ndi ngangare njyakinda n'inkindi ni umuto baratanoza igitaramo ndi rusimbi rwa gitare ndi rusine rw'imfizi ndi rukara rw'ubukombe ndi rusengwa rw'umusore ndi rutagoragora zihiga ndi rudaha intambara ibitugu tarebera ku rugamba rutabendura zibona nyagatatwa n'imitima rengi y'abahuri nkomaza kubagenda ku isibo nitwaje inkoni itavunika na kiribona ku bitiro taga bagerudu shongore mpina n'ingabo Nyumva neza umunyarwanda aragira ati agahugu gataye umuco karacika undi ati utaganiye na se na mencyo se kuyesiza avuze nibyo Jambo TV show ituzaniye amarushanwa yo gusigasira umuco wacu aho azitabirwa n'abageze mu zabukuru mu rwego rwo kutwibutsa ibyari bihe byabo ntuzacikwe n'amajwi y'urukerereza ikobekobe ry'abadata n'abasogokuru harimo Sebuhonyo Bizimana nyir'umugiho we Nkubiti Rwigema nyir'ikobekobe Shyamba Ruti Rwera umusaza w'imisozi Ni kuri tariki 15 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka turimo 2020 aho uzajya ukurikirana aya marushanwa yo gusigasira umuco unyuze murandasi ukoreshe mudasobwa yawe cyangwa telefone ngendanwa ku rukuta rwacu rwa YouTube Shambo TV Show ukoze subscribe ndetse ukanasiga igitekerezo cyawe utwereke uwo wifuza kuyakomeza mu kindi cyiciro Abazatambuka mu kindi cyiciro muzamenyeshwa nyuma y'ibyumweru bitatu gusa dusigasira umuco wacu Kubura hano no kunyagwa zigahera Tabera ku rugamba rutabendura zibona nyagatutwa n'imitima rengi y'abahuri nkomaza kubagenda ku isibo nitwaje inkoni itavunika na kiribona ku bitiro Kimunini wangere ari mwiza wari kagura mu rutaga buranga bigeza amaze kanya na mbiri Nikibona ke gitse ntebera barashaka tambukira mu mpamo bese n'imitima rengi y'abahuri nkomaza kubagenda Yarubebe nagwamiragwe biberagira ku rugamba biterugwa n'umugabe n'umugabo mwandinda ndako nyamaramba yo mwabavuna yatambye ntagikebuka arushe ntashya gutambira arusha rusake kuri nyoro hari wa munge y'impabanye wajoge mu impanga zombi yakamugushuru bandagara ntwari naho makiri Murabe incharubanza nizo ncogoza w'umuganza wa rugo Umwami twamurikiye intuma Umwami ari mu ntereko ntanga abagabo bose Muragumije mu bani ya nini Rugame imbaraga induka n'imihare Rwa mirindi garuhata mbuga Urugo na ruhereje n'ibigabije Ninga zombi ziragurumira Umwete wanjye ni rubibi na urangiwe n'abashumba bashoti batawubonye. Inzovu zawe kubanzaho ntacyo zawubwiye. Zawuremye urubibi muhenda kwa rugo. Yawuragiye ni kutuzi. Nisha tenye nunga hisu. Nisha wala gari gihanga mawa nimbaru gino. Saga bageruzi, shongore mpina n'ingabo. Uwashi agwe nkezi, shokuru kone zu kwa kimanzi. Ikizaga zaki, ikizaga nizi na unyugu za maa. Manzi yata chumambo zemi kwa mbama. Uwashi agwe nkezi, Shogore mpina n'inga. Imaze amukera. Umuhete wanjye ni bintu urange n'ashumisha. Imanzi yakara. Burya bazi komye rusaza kandi ataruru tera na rurumerano
nuko mbona inkoga ibyagira nyagahinda ngurisha gw'inshongoro iri gucutsa nanjye mbirara mu n'amacupa nuko amafaranga atangiye kunshirira niba ku bwenge bwo kubakatira amaze ndayirangura cyapa ngona arayikwikira akanyamanza amaze arayihamangira magana abiri akabara ngahabwa na munyamagana nawe yampaye akajerijeri ngahinga mu muha impunda amaze akaramuza ku masonga nagira intwari iri nke nabigwe nuko ndayimura inshozamihigo yari njyewe njyenyine n'agakimba ndetse n'agakumba dukurikirana turakabyaranye na wa rugega dore ko wampaye izirusha imbaraga no mu nshumbushanyo twabonye yatanze izindi kubyara mbere ibuza abana gushungamiriza ibuza umukecuru gusabirira ndayikunda mu mwanya wanjye reka mvuga iyi suka we abanyarwanda yarabatunze nabo mu mahanga barayikunda nicyo cyatumye bayicura maze bakayita isuka y'icyunamo nanjye icyunamiro nkakiranirwa ariko ndakunda gutwara rutwagana inka y'izingira ibera imanzi burya ibyiza ni ukunywa amata n'umutsima ukabisomera bijya bituma umunyarwanda ajya agira imbaraga akagira n'imbaduko nkabona nanjye n'ijambo njya mbwira abandi n'inkubito bifuza ndi urugero bataruta ndi rutaguranura insengamihigo ndi ngangare njya nkinda n'inkindi ndi umuto baratanoza igitaramo ndi rusimbi rwa gitare ndi rusine rw'imfizi ndi rukara rw'ubukombe ndi rusengwa rw'umusore ndi rutagoragora zihiga ndi rudaha intambara ibitugu ndi rutarindwa nakinze n'abadise buryo rwamuzeho umuronko abakinga imitimba narabasohokanye burya mvuze inkwaya birambera ndi rukanga ntambara rwa mutega ndi rukaragambuga rwa rukara ndi rutambuka abandi bahungu bananiwe ndi rubungira itemeza teme data nati ngiko ndagereza nisumbura abanyabwoba ndi muto w'agakumba munini wa ntagandaga bidaso nikwa nibera muzaci yasagutse ku icyenda niyo yaguye ku cyambu ngaruka neza icyuma rukomye imbere sinahunga inyuma sinampindukira burya nsanzwe mpigubugabo impari rw'amahina intwari rwigema ajya kugoboka abajwe n'akaga k'abanyarwanda inzira karengane zagwiriye ugomba guhagira nabi rwiganje ubwo cyose cyadogereye rwigema bitekereza amasezi ari sambiri mu gitondo tuma ku ntwari z'abadaharana burya batabaranye ku rugamba ahamagara jomba jomba ihamagara amasisi hitaba ngo unaziranaka ndetse n'umusonga ati naruvunda abasore batabarana ishesha ishema ryuzura imihigo mu marembo y'umutara bahashinga ibikondo ibihame byambara insinzi arabona asamuka akararinda koroneri ngo garanihura imbaraga yikoma imbarutso urusobe rw'imbunda rwivugiza mu mutara ingirabwoba ziruka umuta ntama zagiye amasigamana zijuge n'abari konka n'abakecuru bashonje iz'amarere zibakirana ishema n'isheja zibashyira inkotanyi zirabonza abonkaga baracuka abasaza bagubwa neza u rwanda ruteze neza iz'amarere zirakagira imbaraga ndetse n'imbaduko uwiteka imana ibaha amata y'inka nayisuka nayo mwuka adafunguye mu amazi turamashimiye nkatwe b'abakongomani nubwo twatewe haje imihiri n'imihini haje imihoro n'amasuka haje inyundo n'ibindi biteye ubwoba twarahunze uwiteka imana itujyana imbere turagenda tugerwa mu banyarwanda baratwakira batugirira neza igihembo idahemba amazi abanyarwanda baduha imbaraga baduha n'isuka ridacika baduha inama yo kwigisha abana n'aha turabashimiye abana b'abakongomani turabakongomani n'impamo y'imana abanyarwanda bakiriye murakaramizwa amata y'inka n'ay'isuka murakajya mu idini budapfuye ndabashimiye rwagikara wampaye rwatabuwe Shambo,